ukabaza uti nahitamo gute uwo tuzabana. Reka mbanze mvuga iki ngiki. Guhitamo umuntu muzabana biri mu bice bibiri. Hari igice cya mbere cyo gukura umuntu umwe mu bandi, ukavuga ngo ariko uyu muntu ndashaka kuganira nawe, ndashaka kugendana nawe urwo rugendo ruganisha ku kubana. Hari n'igice gikurikiraho uyu muntu wamaze kumuhitamo. Guhuza wowe nawe kugera ahantu mwanzura mukavuga ngo ubu noneho mbasha kujya imbere y'abantu, mbasha kujya mu murenge nkarahira, nkavuga ngo ndashaka kubana n'uyu muntu. Urumva ni ibintu bibiri bitandukanye. So iyo tuvuze rero iyo faze ya mbere, icyo bibiri tubwira tugisanga mu itangiriro ibice bibiri n'umurongo wa 18. Bwa mbere Imana ijya kuremera Adamu umufasha. Biravuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Ayo ni amagambo Imana ubwayo yavuze, ngo irabireba irabyitegereza maze iravuga ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Ibyo rero bivuze iki, cyangwa ibyo bidufasha iki ku muntu ugiye kurambageza? Hari cya mbere kijyanye no kuba wenyine, sibyo? Hari n'icya kabiri kijyanye n'ubufasha. Ni ukuvuga ngo iyo ureba umuntu muzabana, iyo ujya kumuhitamo, ugomba kureba umuntu uri bukemure icyo kibazo cyo kuba wenyine. Ni ukuvuga ugomba kureba umuntu muganira mugahuza. Wa muntu muganira ukumva umutima wawe uranezerewe, ukumva uramwishimiye. Apana wa wundi uri kwishisha utazi ibyo uri buvuge n'ibyo utari buvuge, wa muntu ushobora kuba uri we ukaganira ukavuga ibikubabaje, ukavuga ibikuhangayikishije kandi ntugire ikibazo. Ikibazo cyo kuba wenyine umuntu ushobora kugikemura n'uwo nguwo. Hanyuma ikibazo cy'ubufasha, hari ibintu ukora, hari ibintu Imana yaguhamagariye gukora. Ushobora kuba uri umunyeshuri muri iki gihe, ushobora kuba uri umukozi, ibintu ukora bitandukanye, ibintu byose ufite Imana iguhamagarira gukora muri iki gihe, ukeneye umuntu ushobora kugufasha, ushobora gutuma ubikora neza kurutaho. Niba uri umunyeshuri ukeneye umuntu utuma urushaho kwiga neza kurutaho. Niba uri umukozi ukeneye umuntu utuma akazi kawe ugakora neza. Kubera ko Imana yaranzwe iravuga ngo reka muremere umufasha umukwiriye. Ni ukuvuga ngo ukeneye umuntu ushobora kugufasha. Umuntu wujuje ibi ngibi niwe wo guhitamo. Niwe muntu koko ushobora kukubera umugore niba uri umusore, niwe muntu ushobora kukubera umugabo niba uri umukobwa. Hanyuma ubwo ndashaka gutinda gato ku bufasha. Umurimo w'ingenzi Imana iduhamagarira nk'abantu ni uwuhe? Ubundi ni ugusa nayo. Kuko Imana yaremye umuntu ngo agire gute? Aravuga ngo tureme umuntu ase natwe, agira ishusho yacu. Gusa n'Imana niwo murimo w'ingenzi Imana yahaye umuntu, niyo purpose yo kuremwa k'umuntu. Kuko Imana yaremye umuntu ngo ase nayo. Ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga umuntu utagufasha kurushaho gusa na Kristo, umuntu utagufasha kurushaho gutunganira Imana, aho ngaho ukwiye gushyiraho ikibazo. Hari faze ya kabiri. Uyu muntu wamaze kumuhitamo noneho, wamaze kumutoranya mu bandi, uravuga ngo ariko uyu muntu iyo tuganiriye numva nezerewe. Uyu muntu iyo ndebye akazi nkora, ndebye ubuzima ndimo, uyu muntu ni umuntu koko wamfasha kurushaho gusa na Kristo, ni umuntu wamfasha kurushaho gusohoza neza inshingano mfite. Yongeraho faze ya kabiri. Faze ya kabiri naho wibaza ngo njyewe n'uyu muntu turaza guhuza gute? Urumva niba uri umusore hano, mu bakobwa benshi, batandukanye hirya no hino, wamaze guhitamo umukobwa umwe. Uyu mukobwa umwe rero wahisemo, ni gute wowe nawe muri buhuze, muri bwegerane, muri buhuze ibitekerezo, muri buhuze ubuzima bwanyu, ku buryo ejo cyangwa ejo bundi
mushobora gusezerana mukajya imbere abantu mukavuga ngo ndabyemeje ndiyemeje ndashaka kubana n'uyu muntu mushobora kujyana isezerano ryanyu imbere y'abantu ahangaha niho hazamo ikintu twise ngo intambwe zo kurambageza ni ukuvuga faze ya mbere harimo ibintu bibiri harimo kumenya ko uyu muntu akumara irungu kumenya ko uyu muntu atuma ubasha gusohoza ikimana iguhamagarira cyangwa se inshingano imana yaguhaye hanyuma hakiyongeraho indi faze ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo birangije wahisemo umuntu umwe mu bandi ariko uyu muntu wahisemo kugira ngo wowe nawe mubane muzuba ku rugo rwubahisha imana muzuba ku rugo rwiza hari indi ntambwe hari ibindi bintu bigomba gukorwa ntabwo kuba wamuhisemo aranezeza iyo tuganiriye kandi mbona rwose antera umwete wo gusohoza icyo imana impamagarira ntabwo ibyo bivuze ko wowe nawe mubanye mwakuba ku rugo rwiza niho haza indi ntambwe yitwa kurambagiza aho wowe nawe noneho mugera igihe mukavuga ngo harya ni ibiki nkuziho ugafata umwanya wo kumumenya byimbitse wo kumwihishurira ukamwereka uwo uri we mu buryo burenze niba ariko navuga hanyuma uko mugenda mumenyana ukagera ahantu uvuga ngo nkurikije ukuntu nkuzi nkurikije ukuntu mbona imyitwarire yawe uri umuntu niyemeza kubana nawe ugafata icyo cyemezo mu mutima wawe ukavuga ngo ndashaka kuzabana nawe hanyuma nyuma yo kwiyemeza ukavuga ngo ke ntabwo ndi bubane nawe wowe wenyine nkikirwa nk'umuntu utagira inshuti utagira abavandimwe ugatangira kwaguka ukagira no mu nshuti ze no mu muryango we icyo nacyo ukagira igihe ukakirenga ukavuga ngo ubwo maze kumenya umuryango wawe ubwo maze kukubona uwuri we nkeneye no kumenya ese burya urota iki ubuzima bwawe bwerekeje intego y'ubuzima bwawe ni iyi iyo uhirimbana iyo utekereza urugo rwiza uba utekereza iki aho nawe ukaharenga urumva warebye intego y'ubuzima bw'uyu muntu ariko nanone iyi ntego y'ubuzima bw'uyu muntu ntabwo ari ibintu umuntu arota gusa ngo byikore ukeneye no gukurikirana ukamenya ngo ese uyu muntu atekereza ko uruhare rwe mu kugira ngo iyo ntego igerweho cyangwa se njyewe musore ari kurambagiza ubwo ndavuga umukobwa umaze kumumenya ukamenya uko atekereza ukeneye no kubaza ngo ese uyu mukobwa ko wenda ashaka kuzagera kuri ibi n'ibi ese yibwira ko njyewe uruhare rwanjye muri iyo ntego ye ni uruhe birumvikana ko uko uyu mukobwa ashaka kukumenya nawe niko ushaka kumumenya uko akubwira intego ze nawe musore niko umubwira intego zawe hanyuma mukarenga kugusangira izo ntego zanyu mukagira ahantu muvuga ngo ese muri iyi ntego uruhare rwanjye ni uruhe uruhare rwa mugenzi wanjye ni uruhe ni ukuvuga mugasangira inshingano ukamenya ngo uyu nguyu azakora iki uyu azakora iki nkunda kubwira abantu ngo iyo umusore akubwiye ngo ndifuza ko uzambera umugore ukeneye kumubaza ngo umugore kuri wowe ni iki numeze gute nuwitwara gute nukora iki kubera ko abasore babiri iyo bavuze ngo ndashaka umugore baba bavuze ibintu bibiri bitandukanye kuko buri muntu wese afite expectation ze ku cyo umugore ari cyo ku cyo akwiye kumara mu rugo so urumva bisaba ko uba ubizi neza ukabuze ngo uyu muntu yavuze umugore aba avuze iki ngiki nanjye iyo mvuze umugabo mba mvuze iki ngiki bikaba ibintu bihuye hanyuma nanone ntimuvuge ngo turashaka iki nawe urashaka iki ngiki uruhare rwanjye ni uru mugashyiraho n'uburyo mukaganira ku buryo icyo kintu kizagerwaho ku buryo mwibaza ngo ese biramutse byanze ese nituba tutari guhuza mu byo dutekereza ninde uzadufasha kubona umwanzuro ukwiriye umwanzuro ukwiriye tuzawugeraho gute so ibyo ni ibijyanye no kurambageza hanyuma ibingibi dukunze kubivuga hanyuma umuntu akagira ngo ibi byose nimbikora bizaba bikemutse umukobwa nzaba namubonye urugo nzaba narwubatse oya ibingibi ni ibintu wowe ku ruhande rwawe ukora wenyine ukavuga ngo uyu mukobwa ubwo reka nkoreshe urugero rw'umusore wowe musore ukavuga ngo uyu mukobwa numva iyo tuganiriye numva anezerewe kandi mbona rwose hari umuntu wamfasha gusohoza icyo Imana ishaka ku buzima bwanjye kuba wowe musore ibyo ngibyo
ufite iyo conviction mu mutima wawe ku mukobwa runaka ntabwo bihagije. Kuba ufite iyo conviction ni ibyawe, ni wowe wenyine ubifite. Ntabwo bihagije kufite iyo conviction hanyuma ukaba wayibwiye umukobwa runaka. Ugomba gutegereza wa mukobwa nawe akagira iyo conviction mu mutima we. Kubera ko urukundo ntabwo ari uruhande rumwe. Guhitamo umuntu muzabana ntabwo ari amahitamo ukora, ntabwo ari nko guhitamo intebe mu isoko. Iyo ugiye mu isoko ugiye kugura intebe, urazenguruka ukareba iyo ushaka ukayifata ukayijyana. Ntabwo iyi intebe ivuga ngo ntabwo njyana. Iyo uhitamo umuntu muzabana bisaba ko umuhitamo nawe aguhitamo. Ni ukuvuga ngo bikwiye kumera gutya, aho wowe umufata ukamuhitamo ariko nawe akaguhitamo. Iyo utamuhisemo ngo nawe aguhitemo biba bipfuye. Ubwo rugo ntirubaho, ntirukora. Anyway, ushobora kubwira umukobwa ngo ndagukunda hanyuma kubera ko nta wundi muntu wari wabimubwira akavuga ngo ni byiza nanjye ndagukunda, kubera ko ari gusubiza icyo wavuze. Ni ukuvuga ngo ari kugusubiza cya kindi wamuhaye, atarukoye mu mutima we byuzuye yumva ko kwagukunze. Uzi ukuntu bigenda icyo gihe? Iyo mumaze kubana cyangwa iyo mumaze kwemeranya kumukunda, buracya ukamuhamagara mu gitondo, hanyuma agakomeza agategereza ko nimugoroba uribuze kongera kumuhamagara. Iyo utamuhamagaye arakwihorera, ugasanga ibintu byose bijyanye n'urugo rwanyu ni wowe uri kubikora, bijyanye n'umubano wanyu ni wowe uri kubikora. Kuko n'ubundi ni wowe ugize gute umukunda, we umuhamagara arakwitabaguza, ariko ntabwo ari bufata iyo initiative ngo akwihamagarire. Ntabwo ari buze kugushaka ngo avuge ngo ariko ko tudaherukanye reka duhure tuganire. Oya, ategereza kuzabimubwira kuzagira gute. So ntabwo urukundo nk'urwo ari ahantu ho kuba. Ntabwo ibyo bintu biva mu rugo rwiza rwose, kuko wisanga uri gukora inshingano zose wenyine, nyamara urugo ni abantu babiri wamuhisemo na bakaguhitamo. So ntekereza ko ari ibyo ngibyo ikijyanye no guhitamo uwo muzabana. Icyambere agomba kuba umuntu muganira ukanezerwa, kuko atari byiza ko umuntu aba wenyine. Icya kabiri, agomba kuba umuntu ugufasha gusohoza inshingano zawe, kuko umuntu akeneye umufasha umukwiriye. Inshingano nyamukuru ufite muri ubu buzima ni ugusana Kristo, ni uguhesha Imana icyubahiro, ni ukugaragaza ishusho y'Imana mu isi. Hanyuma iyo wamaze kubona uwo muntu, ugomba gushaka uburyo wowe nawe muhuza. Mwembi mugomba gushaka uburyo bwo guhuza. Twabivuzeho intambwe esheshatu mu rugendo rwo kurambagiza. Harimo kumenyana, harimo kwiyemeza, harimo guhuza imiryango, harimo guhuza intego, harimo guhuza inshingano, harimo guhuza ingamba. So twarabisobanuye bihagije. Ni uburyo bwo kugufasha wowe muntu wamaze guhitamo uyu muntu, muraza guhuza gute kugera igihe mugera mukavuga ngo uyu muntu ndamuzi neza, uyu muntu nzi aho ubuzima bwe bugiye, uyu muntu nzi uruhare mfite mu buzima bwe, nzi uburyo mwuzuza, nzi uburyo anyuzuza, kandi ntabwo muzi we wenyine gusa, nzi icyo bivuze ku muryango we, nzi inshuti ze. Uyu ni umuntu nakwegurira ubuzima bwanjye nkavuga ngo nge nawe tuzabana karamata, nkavuga ngo nge nawe tuzatandukanywa n'urupfu. So nibyo bice bibiri. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Icyatumye dutegura inyigisho ndetse n'izindi nyinshi wasanga kurushaka akadomo rwa, nuko twifuza kubona umuryango nyarwanda urangwa n'ingo nziza zishoreye imizi mu rukundo rwa Kristo.